nimwe mu operasiyo akomeye cyane muri operasiyo nyinshi twakoze. Mbere na mbere hari logique abantu bakwiye kubanza kumva. Kuko hari igihe rimwe na rimwe usanga abantu babigize personal, babigize ko wenda hari kwanga ese yari ukwanga, hari abantu barakubwira bati Karenzi yanga muhire. Nzi neza ko muhire we n'umutima we arabizi neza ko nta mwanga. Niba nazi ko mwanga azi ko bitangiye vuba. Yego, ahubwo gutya Karenzi ko kuko twari inshuti cyane, twari inshuti cyane kandi si we wenyine, tuba inshuti. Ariko rimwe na rimwe abantu bitiranya ubushuti n'akazi, ni naho ibintu bipfira. Rwose ubushuti buraho, ariko iyo bijemo akazi, akazi kanjye k'itangazamakuru nta kintu na kimwe nakagurana kibaho, keretse umunsi nakaretse. Ariko mu gihe nkakora ndi umunyamakuru ngewe nka Karenzi mfite principe zanjye kandi ntizizahinduka. Ni ukuvuga ngo ntabwo nzagurana ikintu icyo ari cyo cyose, ubushuti cyangwa undi mubano cyangwa izindi nyungu ziri personnel, ntabwo bizabaho. Ni ukuvuga rero rimwe na rimwe ntuzatungurwe n'uko Eme twakoranaga hano cyangwa se Regis cyangwa Axel hari inshingano azajyamo runaka atazikora uko agomba kuzikora. Nkavuga uko ibintu bimeze, ntirengagije ko twabanye, twakoranye, twagize dute, ariko nkakora akazi uko ngomba kugakora. So rwose abantu bajye bihangana, ababigira personal nta muhire uretse mu mwuga no mu buzima busanzwe hano hanze, nta handi hantu na hamwe hera hirabura tuziranye. Nawe igikondo nka Bugesera uretse guhurira hano muri izi sirikwi za siporo tukamenyana nk'abanyamakuru. Umunyeru w'ikabuga aho. Kase ko mutwerera igihugu cyose. Umuzi kandi cyane buriya muhire yarazi n'umupira. Sindi shuwa ariko muhire mumenya hari n'umuntu witwaga Bonani wakinaga umupira bavugaga ko ari mukuru. Urumuzi se? Simuzi. Kinaga umupira ku Kabutare, yaraze umupira Bonane ngufi cyane. Baravukanaga na muhire rero yaraze n'umupira. Bonane kinyina bameme hariya bihuye. Ndamuzi ko muri yave. Nabantare. Muhire rero yaraze umupira gusa ukuntu byaje kudangira atawucunga. Hari abantu duherutse guhura. Wewe ni Kabuga papa wengo yari umukire cyane bitwa Nsabiyezi. Hari umuntu abantu nako ni itsinda ry'abantu barimo n'umwe mu bakomiseri na muhire abaho ubuzima ubona ko yarifashije yihaye. Ibyo ni ibindi tubyihorere, niba ari byo ni byiza. Jean-Pierre Murungira ati Karenzi ko ari gucika ntarange tanyirukansa umwanya urahari. Abantu muretse guhura nabo muri resitora, hari resitora yitwa Amigo hano kwa Rakeri, nagiyeyo ejo bundi. Keri wabaga muri reyo? Oya, ni Rakeri yitwa Rakeri, abantu baramuzi, wahoze Isonga. Regis aramuzi, ni inshuti. Regis amaze kuhakubitirwa nka kabiri. Narimo akubitiye abantu aho Rakeri muri yigeze kudusohora nabi. Kuva icyo gihe sinasubiyeyo. Nagiyeyo rero mpasanga abantu yari yarenzwe, abantu bose bahise bahacika ku buryo yarazinywereye. Nabonye postinga intebe avuga ati koko kubunane intebe ziba arizo zonyine zicaye aha, kandi ari wirukanye abantu ba Wakasobanda, ni benshi cyane banyweraga hari, ariko aza kurengwa abasohora. Njye narahageze avuga ati ufanta uri kunywa, nubwo abantu babwira ko nywa, ariko benshi baba bazi ko ndi umusinzi, ariko sibyo. Ati ufanta nuyirangiza ntagire indi baguha. Ati iwabo ni igikondo. Karenzi wakomeje kuyobya, turacyari muri operasiyo.
Twinjire? Ni twinjire. Twinjire. No kuvuga ngo yitwa Imana wa? Bona ngo yitwa Imana. Eh nibyo navugaga niko yitwa gariko kera nyine no. Ah ya yitwa Imana. Cyabaye. Oh la la. Birango rero bonane. Je kunabo ntabwo ibyo nabyibukaga. Inde? Bonane. Uramuzi ruko cyane. Ndamuzi muri Yesu ndamuzi cyane. Ikiruka kana kitwaga Ari nabo kwanza ari generation no musifuza buturu aba muri Nyanza. Ndamukora ndi buturu cyane ko yewe ndukuyokoreye imyitozo. Oh la la. Oh la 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 la. Ya. Magnifique. Ngo ngo ruremesha niba sinye muhanga. Eh. Ruremesha mu tangaza azi niba ari byo simbizi ngo. Arayizamura ruremesha. Ni information. Abantu rero bose ngira ngo babonye yashiraho Twitter ya Ferwafa muri iki gitondo. Etage. Ejo twari twabivuzeho. Ariko ntitwajya deep. Ariko naje gutekereza ndavuga nti n'ubundi ngo findi rutwana na Sararoga sibyo findi rutwana Sararoga n'ubundi ni byinshi twavuze wenda byanatugizeho ingaruka ziri personnel ntacyo umuntu aramira umuntu aburase ntabura sebuja Karekura kaya cyane. Reka tuvuge. Ngo wanga kumenera amaraso igihugu. Ngo mugaze kayanywera ubusa. Amaye. Imigani kikomeye. Ni Kinyarwanda ariko. Ntangiye hoya. Nta muzimizi urimo. Eje. Nkaramo. Karenzi ntago guteye ubwo. Wenda nuko misukiranyije ari myinshi. Ariko ni bisanzwe nta mugani ugoye urimo. Mzee wanjye niwe twabima tuganirije ubundi kuwa gatandatu ambwira ati ariko se ko hari imigani uca nanjye nkumva sinize ndi umusaza ko twabanye kuva uri muto wayikuye nkambwira ni nanjye simbizi ngo na findi na so araroga ubwo ni nko kuvuga nko guca ku ruhande ibintu So, twabwiraga ko umwuka atari mwiza hagati ya ministeri na federasiyo ahanini bishingiye kuri ku munyamabanga. Twabigarutseho ntabwo turi bugarukeho utarabyumvise byose operasiyo twabikoze iri mu kiganiro kimaze kurebwa n'abantu benshi kuri YouTube bivuze ngo abantu benshi ibyo ari byose barabyumvise. Barabizi ntago turi bubisubira. Uya n'utarabyumvise yasubira inyuma umwanya kiganu kirahari. Yes. Aze gusubira inyuma abyumve ngira ngo ni kiganiro cyo ku itariki ya 22. Z'ukwezi kwa gatandatu. Yaza ku cyumva operasiyo yitwaga igisinga. Cyurwara rero twabigarutseho cyane. Iyo operasiyo numvise ntuza ndabize nibiro bitazanungwe mutaramwe twose akimara ari mu kiganiro rwa tariko hari operasiyo yanteye ubwoba ndabize nibiro bitazanungwe rero zabahene shaka kuba yaracengeye koko urumva icyo gihe muhire yantumye hari umuntu wampaye ubutumwa sinzi niba yari yabumuhaye ngo abume cyangwa se ari volonte y'uwabumpaye ariko yarambwiye ati muhire yavuze ko ibyo uvuga byose nta kintu bivuze ndetse n'ikimenyimenyi kugira ngo akwereke ko akomeye azasubira mu kazi akore nyuma y'iminsi 15 yahagaritswe ndamubwira nabyo se hari icyo bitwaye rega umupira si uwa Karenzi umupira ni uw'abanyarwanda na mbere azamu hari abamuzanye niyicara bagabona ari ukwiye gukomeza kuyobora arimo berekeza ahantu heza tamiye ni byiza cyane sinabitinzeho nzaguhura n'undi muntu kuri stade arambwira ati nyamara tamakuru hari nuko umunyamabanga iminsi 15 irarangira ari mu biro ntiriko ibyo bitwaye iki n'umutangaza w'igikuba taratu yarabikomeje wari hano mu kiganiro ndavuga nibyo nta nicyo bitwaye ariko hari abadushishoreza hari abashinzwe umupira hari ababifite mu nshingano
niba bwo ari ukwiriye azakomeza akazi aza kurundi rwanda ni byiza twebwe tuzajya tubona amakuru kwa makuru rimwe na rimwe nige tuyabura ko numvaga urabona washaka ko afungwa ndabwira ariko umuntu gufungwa wabyifuriza umuntu kugira ngo bigende bite santima zigomba kuva mu kazi nanjye ubwanjye nshobora gufungwa ndi umuntu n'undi wese yafungwa ariko nta wabyifuriza undi sibyo umuntu wamwifuriza kubera ko ukunda umupira uri umunyamakuru wa siporo ushobora kuvuga uti no uyu muntu izi nshingano ntazishoboye cyangwa arazikora nabi bamuhindure ariko nta na rimwe ijambo ryancika ngo bamufunge ntabwo bishoboka uretse ko icyo ntemera ni akarengane niba hari uwafungwa ku mpamvu runaka Felix nawe ni umuntu afite umuryango afite abavandimwe Giovanni arbitre nawe ni umuntu afite umuryango uyu munsi barafunze niba rero bashobora gufungwa ku mpamvu runaka ifite ihuriye n'umunyamabanga uratekereza ku muryango uvuga uti uyu muntu yafunze ku mpamvu izi n'izi kandi cyaha yagikoze abitewe n'izi mpamvu akaba afunze undi akaba ari hanze ku rundi ruhande hari igihe ubibalansi ukavuga ati ntabwo biri feya ariko ibyo niba bivuze ko bifurije umuntu gufungwa cyane ko n'amakosa ni ibisanzwe umuntu wese yakosa nanjye uwanshyira hariya sinajyana ngo nivuge ngo naba umwere 100% ariko nanone hari amakosa rimwe na rimwe usanga atihanganirwa nk'uko tugiye kubabwira ibyo ni ibyo ku byabaye kugira ngo wagaruke mu nshingano ejo bundi ku wa gatatu icyumweru gishize urumva iminsi ya muhire yo gusoza ibihano gusoza suspension yagombaga nyine irangira uyu munsi irarangira uyu munsi uyu munsi siro 5 ariko yagiyeho ro 20 uku kwezi twagize iminsi 30 mirongo itatu ariko umunsi urumva rero ko igihano cyarangiye 20 nayo barayibara yes ro 20 barayibara biri kuri 20 mu by'ukuri ntabwo Olivier na komite executive ye bigeze bahagarika muhire ku bwabo birukanye muhire sinzi niba abantu babyumva neza komite executive ya Ferwafa ntabwo yigeze idesida guhagarika muhire komite executive ya Ferwafa yirukanye muhire burundu mu kazi yirukanye muhire mu kazi hanyuma tubona kuri twitter yabo ndabigeraho icyabaye nyuma yo kumwirukana gufata icyemezo cyo kumwirukana burundu mu kazi nk'uko byagendekeye Felix nyuma yayambarutse yabaye yarwamagana na Muhanga komite executive yafashe icyo cyemezo kidasubirwaho cyo kwirukana muhire mbere y'uko bagitangaza byabaye ngombwa ko bagomba guha raporo minisitiri wa siporo minisiteri yari raporo cyangwa ko ari nko kubamenyesha kwari kubamenyesha nk'abafatanyabikorwa kuko ubwo ntituri bijye muri detaye abantu barabizi uko perezida wa Ferwafa wari uriho yavuyeho Sekamana uko SG wari uriho yavuyeho Regis wa Yezu naje kumenya amakuru bya bintu ko ubifiteho amakuru kabisa byo muri FIFA umushahara ngo wagombaga kuba 600,000 ku munota wa nyuma birangwa haza gutanga undi muntu witwa simuzi ariko ngo ni umureyo yahoze no muri reyo niba ari ni Lewis ni Davis ndamuzi ariko nyirira bona adresse ari mu mujyi ariko ngo FIFA kugeza ubu yarabyanze kuko ngo seve ntabwo bayemera neza ntabwo wayigereranya niwo uwo muntu wabaye umunyamabanga wa federasiyo urumva birahabanye cyane ngo FIFA iracyezita kuba yamwemera nubwo ariwe wahawe rekomandasiyo yo kuba niwe minisiteri yashyizeho niwe minisiteri
Divisi nyine ntago fifiranzura ku Regis ivara imwe Regis byaranze byaranze ntago bigarura nimba nta muntu barakazi baramwirukanye mu kazi bakamwisha kanga kandi minisiteri dashaka umunsi tuvugana mufate Mimosa nk'Imana ya siporo yo mu Rwanda kanya tuvugana afite ingufu nyinshi bajya bavuga ngo umuntu wica agakiza rwose izo ngufu arazifite ikimenyeje ubundi hari umuntu wo muri ukuri ya Federation y'Atletisme wa muri Tayadi yageze sizi ibintu byabayeho we na directeur technique witwa Peter Ndacyayisenga hari ibyo bavuze babwira ministeri yahisamo hagasopo amo ubu ngubu ni nkaho bayirukanye federation ya atletisme na ministeri yirukanye bora nti muri no minsi n'ikintu arimo gukorana n'ikimo amuruka se kumva hari ikintu kivugwa cya federation atletisme yavuze ati wowe urantinye wowe kumbira ngo uri tayari durankanga jewe n'ikindi gihe mu gihe cyose kimbona hano ngo babaye bayishyizemo agasaraba ariko numvise ngo abantu bagiye inama rita ya dio muri Zealand no kuntuzi muri yoboye niyo umuntu bazanye baterekaho ngaho utabizi ariko ashaka kuzana mu bintu by'ama confidence ari mubwiye ati n'ikindi gihe ndashaka ko umenye uwo ndiwe umenye ubukana bwanjye ubwo ndi minister ntago uzi witwa Ben Tom uyobora federasiyo ya chess uherutse gufungwa mu gihe bari bagiye kwakira perezida wa federasiyo ya chess ku isi ari muri Kenya agiye kuza Kigali n'abagomba kumwakira bahari hari muri Marriott cyane hagafunga uyu muntu urugendo rugahagarikwa umugabo akitahira cyane barabaye kubera ko batemera federasiyo ya chess n'utubwese aha bindi n'ibyo twabwiye n'abaperasiyo muri atletisme muri atletisme n'indo operasiyo kwa iruko yarabahabuye ku buryo ubu ngubu n'umuntu wagendesha amavi hari muri hafi na ministeri wo mugabo cyane icyabaye rero icyabaye umujyo kandi ukunze kubamenya bano bantu ariko muhaye gasopo sinzi niba zageze bakabakomorera ariko ewana ya icyabaye nuko nyuma yuko komite executive yanzuye hari icyemezo harya bakita gute icyemezo ntakuka cya federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda cyavugaga ko batandukana na Muhire ari nk'umunyamabanga wabo mu buryo budasubirwaho cyane ko nubundi yari akiri no muri no kuri probation period y'amezi atatu icyabaye nuko ministre wa siporo yabasabye ko batabikora gutyo nubwo yemeranya nabo ko bamwirukana rwose avuga ati nacyo mwirukana ariko mwemeretse ku gutangaza ko mwirukanye muri make arababwira ati nimumuhagarike sibyo coga mibanze irangire hanyuma mubone kumuha ibaruwa imusezerere urumva ndetse ni nawe watanze oda yuko uwitwa Maitre Delphine ahita asigaraho nk'umunyamabanga ko abantu batumiwe no kumva ko twese twabyo mambere wa komite executive agiye kuba umunyamabanga se komite executive ya Ferwafa ibintu bitekereje bibaho se hari umumetre yatumye mbaza metre wahoze ari umunyamategeko wa federasiyo kirekire metre Gumisiriza arambwira ati ibyo ni amahano ntaho byabaye ati twese twa nakaje karemerwa minisita niwe watanze wawe ati Maitre Delphine ahita asigara muri izo nshingano by'agateganyo hanyuma ibindi tuzabivugana Maitre Delphine nawe bivugwa ko yazanywe na minisiteri kuko buriya ngo ni umuroya akagira aho ahurira ngira ngo n'umufasha wa nyakubahwa minisitiri ngira ngo nawe ni umuroya sinzi neza n'abanyamategeko bose n'abanyamategeko bose ashobora kuba muri vore n'abacuti ba hafi cyane na Ngarambe Rafael wo muri volleyball uzaba usanga hari kuri two shot bakunze kuba bari kurumva niwe n'ubundi wamuzanye nawe muri Ferwafa ahita ari we na Muhire we yanyuzeho uwo mugabo twari tuvuze ubufasha okay wenda turabijyaho icyabaye ni uko uwo mumetre yahise agirwa ariko njyewe nzima abantu baza guserebura ko Muhire yagarutseho mukandi aza kwigurira kamwe atari uko hemera ko yakoze amakosa
utari na mato rwose anababaje cyane habira bya rwamagana ziko nari ndiyo bya byarankomerekeje cyane muri jewe nimwe ko no buryo abantu bakoze nishimye umuntu bishushye ibintu kontra ya masita nakubwiye ko nayirebije yose mu page yawe mu ngingo zayo ariko cyende by'umutima nkuko wavuze muhire ansu wagiye numva nuvuga ngo ndamwikundiye kuva kera rwose dufite byinshi twagiye duhuriramo abanejejwe nuko hawe amahirwe ya nyuma cyangwa se ariko nuko niranjimishije gusa nyine akoze ibintu bidasanzwe mu gihe gito n'ukuvuga mu nyungu rusange z'umupira turacyari muri operation ibyo icyabaye icyabaye nuko uwo Maître Delphine bivugwa ko nawe yaje gushwana na ministere bitewe na contrat ya Masita nk'umunyamategeko yagaragaje icyo bita kandi si no kuri Masita gusa no ku bindi yagiye agaragaza uruhande kuba strict ku bijyanye n'amategeko ntazanemo sentiment ibyo bituma ashwana na ministere ibyo ntago turi bubitindeho Nakakoreksiyo gatoya intuze Davis yatangiye akazi sure 100% dukorera uyu muri FIFA nuko ngo ishami ryabo riri kuri bari banke yitwa ngo iki isanga ifite intuze ya nyubako nshyashya bura mikorere iryo shami rya FIFA rero ryo bihugu nka 10 bingahe ni ibintu byabaye mu buryo burege express cyane kugira ngo cyangwa ko mukomeje mutangiye gutsinda abantu kandi twababwiye ko findi rutwa na sararoga turabavuga mu mazina uyu munsi niko nakosoraga nta rwose nta gutsinda biri bubemo urumva ya yaratangiye ro Davis babimugiriyemo nawe ni umuntu utari muto bafite bamuyoye vuba byihuse no gushaka profile urumva n'umwana wo mu mujyi barakubwira bona adresse baribona ino nyuma kuyiteganya na Centenary House ni yase ubwo ni ukuvuga ngo ni umuntu ufite yakomoka kandi football yacu iyo tujye muri iyo myanya muri izi za federasiyo za ki nta muntu upfa kujyamo kuri kujyamo oya rwose abantu bajya babimenya n'uworoshye abafite ahandi yanyuze cyangwa andi mateka ari inyuma ye yatumye ageraho ntabwo ari umuntu batazabona umuntu yinjiye ari muri federasiyo ngo babone bagire ngo ni umuntu ari mutoya ntabwo ari n'importe ntabwo ari umuntu wese wumva afite ubushobozi n'ubumenyi bwo kuba yakora mu mupira ujya yahoya nuko ku wa kabiri ufite bene ibyo babitanga gishize mu gihe hategurwaga urugendo rwa rw'uko perezida wa Ferwafa agomba kujya mu nama ya CAF yagombaga kubera muri Maroc ahabera igikombe cya Afurika cy'abagore mu gihe barimo kumutegurira misiyo n'iki yamenyesheje visi perezida we witwa Bwana Matiku Marcel uriya ko mbona izina si ryo muntu oya Matiku urahari ntibisobanura kuko turyumva n'ibyo ntitwoze tuvuga suza tandre tukumva izina urifata wasanse ariko Matiku urifite ikindi risobanura mu bantu birusize babaga no kumwongoye hakurya ahubwo ashobora kuba basobanuye Amatiku ariko benshi ikindi ariko wabona famiye yose kuko Matiku kuko ni umugabo rwose w'imfura cyane ariko we asa nk'uwavuye muri Ferwafa ahubwo muri iyi minsi ntabwo yaragarutse oya yaje aje gutanga ibihembo ejo bundi bya televiziyo arahari cyane amazi iminsi njye mubona kuri stade n'amatamu arahari simbihakanye ariko ni umuntu witaza cyane tinya ko niyo operasiyo ugiye kuvuga iyi crise asa n'uwayikwibye wibereye ni Rusizi oya ahubwo igihe kinini yakimaraga Rusizi oya n'ubu tuvugana icyabaye ni uko yaramumenyesheje muri izo nama zabaye nimugoroba uraza kubigeraho hari inama yarayibaye nijoro turabigarukaho we ni uko ngo bamushatse no kuri network baramubura barabaza bati ahantu hari shobora kuba yarari ku ijwi ari ku ijwi ni ukuvuga ngo icyabaye Olivier yamenyesheje visi perezida Marcel Matiku aramubwira ati Marcel shingiye ku mwanzuro wa komite egizegitifu wo kwirukana umunyamabanga muhirari ibaruwa irateguye si byo yamaze gutegurwa
nshobora kuba ntaraza sibyo nimba ntaragaruka uzayisinye ibaru uzayisinye umunsi iminsi izaharangira yo kugaruka k'umunyamabanga uzamushyikiriza ibaruwa nimba ntarahagera imusezerera mu kazi urumva Matiku ati nta kibazo ati nzabikora perezida ndati sawa kuko Olivier na komite executive yabo umwanzuro bari barawufashe ntayegayezwa wa mugani wo kumusezerera icyabaye rero ni icyabaye nuko kuwa gatatu Olivier yari afite voyage kuwa kane kujya muri Maroc yo kujya muri Maroc yakiriye telefone ya nyakubahwa minisitiri wa sport Maroc hari inama yo ya komite nyobozi nayo ya CAF ariyo yafatemo ibyemezo bikomeye harimo nko gusubika igikombe cya Afurika gitaha gutangira kwemeza amatariki ya Super League ya midi y'amakipe 28 akomeye uza mu kwa 8 ku mwaka utaha n'ibindi byo nibyo binini cyane byavugiwemo iyo nama yagombaga kuba ari muri yagombaga kuba imiti cy'indege yakaswe yari afite voyage yakiriye telefone nyako ibyo ndimo mvuga ni ibintu mpagazeho ndibaza ko wenda ikibazo cyaba kubivuga ariko bahangira byo niba babyumva cyangwa bari bubyumve barabizi neza ko ntacyo ndi buhimbe sibyo hari ibyo wahimba ariko hari n'ibyo utakinisha guhimba sibyo so yakiriye telefone ya minisitiri wa siporo nyakubahwa Munyanganju Aurore Mimosa aramubwira ati uraho neza ndaturaho amakuru ni meza perezida kuwa kane dufitanye inama yihutirwa kandi izaba irimo n'abandi bayobozi so usabwe kutabura kuwa kane saa yine uri kumwe na visi perezida wawe Ghana Matiku Marcel perezida ati nta kibazo atariko nyakubahwa minisitiri ati murantunguye nari mfite urugendo rujya muri Maroc mu nama ya CAF kandi sinayoboramo kuko izahuza abaperezida b'amafederasiyo yose hari ingingo zikomeye zizaganirwaho ati rero niba bishoboka nubwo ntaramenya icyo inama igomba kwigaho mwayimura tukazabikora mvuye muri Maroc cyangwa se bitakunda nkaba naderega visi perezida wanjye akaba ari we uyitabira nubwo yatoya ntabwo bishoboka wowe ugomba kuba uhari ndetse na visi perezida wawe perezida arabyemera ariko abyemera atabyemeye abitekerezaho cyane avuga se kuko ndeka inama iyi nama amaze se iriga ku biki aramubwira ati ni ikibazo cy'umunyamabanga ni ikibazo cy'umunyamabanga wa Ferwafa nicyo gituma ngatsinya kuba minisitiri icyo kibazo ko twakiganiriyeho bihagije ko umwanzuro wa komite executive wuzi ko twamusezereye turiga turabyigaho mu buhe buryo niba ari ugushaka umusimbura ko nubwo bitihutirwa ntitwabikora ngarutse aho kugira ngo nsibe inama ya CAF yo kuri uru rwego ko n'itike y'indege yamaze gukatishwa n'iki byose byateguwe na hoteli byose ndatoya ugomba kuboneka ni inama izaba irimo abantu bakomeye urumva ntabwo wayiburamo yewe na visi perezida wawe mugomba kuzana ubwo iyo nama ya CAF murayireka Olivier inama gisha inama abo hafi baramubwira bati ntabwo rero wasuzugura abayobozi niba bakubwiye gusubika inama ya CAF barabizi ko ari inama ikomeye
murabizi ko hari amatora muri FIFA. Hari amatora muri FIFA umwaka utaha. Yes. Iyo nama izanabera I Kigali. Inama ya FIFA ni inama ikomeye cyane. Ihuza abantu benshi cyane. Benshi kandi bakomeye. President wa Federasiyo arenga 200 y'abanyamuryango ba FIFA yumvikana nabo baherekeza na komite n'abavisi n'iki. Ni inama iremereye cyane. Irimo amatora. So ubu aba perezida wa Federasiyo ni inama nk'iyi ya CAF haba hatangiye na za lobbying. Cyane. So harimo n'izo lobbying zigomba ku inama zigomba kuba zo bita za sideline meetings zibera ku ruhande rw'inama nyamukuru. Urasubika iyo nama kuko abayobozi bagukeneye ntago wabasuzugura. Olivier asubika inama. Wa kane nibwo inama yabaye. Cyane. Saa yine Perezida wa Federasiyo yazanye na Vice Perezida we ubwo ni Olivier na Bwana Matiku Marcel abari kuri YouTube barimo barababona n'abo bagabo babiri baza mu nama ariko bafite amatsiko kubera ko bumvaga dosiye y'umunyamabanga ubundi yagombye gukora ikintu gito ari dosiye nto itakabaye ihagurutse abantu bakomeye ku rwego rwo gusiba inama ya CAF ku rwego ruhagarika inama ya CAF bumvaga ku bwabo honestly speaking ibyo bintu bitanumvikana kuko bo bafite manda bahawe n'abanyamuryango ba Ferwafa bafite manda batorewe bafite manifesto beretse abanyamuryango ba Ferwafa abanyamuryango ba Ferwafa batora manifesto yabo bamaze gutora manifesto yabo ihinduka programme programme yabo bagomba kwishyira mu bikorwa mu myaka 4 bakereka abanyamuryango icyo babatoreye ko bagikoze umunyamabanga c'est un exécutant numu Sinzi ko nabivuga. Ni umuntu ugomba gushyira mu bikorwa. Ni umuntu ubafasha gushyira mu bikorwa ya manda. Umunyamabanga nta manda afite ko ntiyatowe. Ni gukurikiza amabwiriza. Donc icyo ni umukozi mutoya ushyirwaho n'abatowe kugira ngo abafashe gushyira mu bikorwa ibyo batorewe. So bamufiteho na power. Buriya niyo mpamvu reka ngo urugero umukuru w'igihugu aratorwa. Sibyo? Iyatowe ashyiraho abaminisitiri guverinoma perezida wa repubulika afite ubushobozi bwo gushyiraho guverinoma uyu munsi mu gitondo akabyuka akayikuraho kubera ko nimufasha gushyira mu bikorwa ibyo abanyarwanda twamutoreye ni urugero icyo gihe afite uburenganzira bwo kubahindura igihe cyose abishake abona batari mu murongo mwiza wo kugera ku nshingano cyangwa se kugera ku byo yemereye abaturage isaha iyo ari yose arabyuka akabahindura rishafu zikaba sibyo ariko ntabwo bikorwa gutyo ni urugero ku badepite cyangwa abasenateri kubera ko batorwa n'abaturage bahabwa manda n'abaturage so ni urugero rwiza rero rwo kukwereka uburyo komite executive ya Ferwafa itorwa n'abanyamuryango kugira ngo iteze imbere umupira iyo noneho igashyiraho abakozi bayifasha gushyira mu bikorwa bya bintu so ntabwo Olivier na vice perezida we na komite executive bumvaga uburyo umunyamabanga bakabaye bishyiriraho umukozi wabo babyuka bagasesa amasezerano nawe kimwe n'abandi bose nk'uko birukanye Felix ashobora kuba umuntu ukomeye ku rwego asubika inama ya CAF bagahamagazwa n'abantu bakomeye aha ni naho ngera nkagirira gahinda football yacu na siporo muri rusange reje n'ukuri kuko iyo urebye imbaraga abantu bashobora gufata bagahaguruka bakazikoresha mu guproteja mediocrite reka bari ko mbivuga ibintu biri mediocre biciriritse ibintu biciriritse reka mbivuge neza mu kinyarwanda ziramutswe zihagurutse zigakoreshwa mu gushaka solution yo guteza imbere siporo hari ikindi byafasha s'il vous plaît kuko abantu badakunda ukuri uko niko kuri siporo yacu nahipfira abantu barahaguruka bagakora solidarity negative mu kuryama ku mafuti aho kugira ngo bahaguruke bakore solidarity positive mu gushaka solution y'icyateza imbere siporo yacu
Olivier yaraje na vice president we bageze muri sale abo basanzemo magnifique adufasha agenda bashyira kuri amafoto yabo kuri YouTube aba nibo baba turi kubona kuri YouTube bari baje bo ni president na vice president we bari bari mu nama ni byabaye kuwa kane ari kuwa kane bakanikirishize cyane bakinjye basanga abantu bari nje basanga inteko abari kuri YouTube adushiremo wa mbere magnifique ubabona uwa mbere nguwo babonye PS wa mwanga uhoraho muri ministeri y'imikino batumye inama ya kafu isu umutara matitabiri inama ya kafu shema maboko akarana komeye iye abantu bamaze kuba bamwe cyane abantu barabona PS bakamubona muri musifuzi wa basket bafite ibibazo bari muzasabwa abantu uyu umuntu w'abantu basanzemo yica arababimba arabahindukirana barumirwa nuvuga ngo barinjiye barinjiye iriya shati yari yambaye babonye no kuri YouTube se abantu bari kuvuga iki uwa kabiri basezera karenzi bimeze bite ariko nabivuze kubanga kuya igihugu imbwa zikayanywera ubusa ya uyu ni uwa mbere rero mu bari bitabiriye mu bari nabanaga ko bitabiriye nibo bari bateguye permanent secretary akaba ari we muntu muto mu bubasha n'ubushobozi n'inshingano mu bari bitabiriye ni we muto cyane mu bitabiriye iyo nama aha undi shyiramo wa kabiri basanzemo Shema maboko Didier. Je? Yes. Baransezera se ngiye. Wa kabiri n'uyu mugabo. Deje mugabo ni ndamuze. Martin Ngoga. Ye. Akaba ari umuyobozi wa kanama ka FIFA. Ongeraho ni honorable. Honorable koko akanama muri kadire y'umupira akuriye nduvuga ngo afite ubushobozi no kuri president wa FIFA reka mvuge gutyo niwe ushinzwe icyo bita ethic committee ya FIFA ushobora kureba y'imigenzo niba nk'iminogeye ashobora kureba president wa FIFA akavuga ati n'ejo bundi bahoze bamukora enquête by the way bavuga ko hari umunyamategeko ngo yahuye nawe muri restaurant ariko ngo bikaba bataribonaga neza bareba kuri Infantino n'uyu rero yikuriye yabanje kuba ruwungirije nyuma za kuzamuka mu bindi ntera abari we ukurira ku kanama ka FIFA gashinzwe imikorere mizima baramuza abanyarwanda yabayeho procureur umushinjacyaha mukuru yabaye mu nteko ishinga amategeko ya East Africa yarahubwo njyewe yaranayiyoboye niba ntibeshye akaba n'umukunzi wa Arsenal mu gihugu cy'ubwongereza ubu nyakubahwa perezida wa repubulika yamudereze muri FIFA kujya kuyobora komite ya komisiyo ya etike kuvuga ni mu mamble n'umukonseye muri FIFA barabara abantu bake cyane mugira ngo barenze nk'abangahe ni abantu bararebye barababonye mu bunyangamugayo n'izindi ndangagaciro zidasanzwe ushishoze n'ibindi byinshi bigatuma bamuha umwanya nk'ubu munini nabamusanzwe rero yararimo wenda turamugarukaho turamugarukaho ariko mu byubahiro byose tumugomba ashaka kumuha ubutumwa hari ubutumwa akwiye guhabwa twakabaye tu expectinga ibirenze ibingibi kuri we twakabaye tu expectinga imishinga minini reka tumushimire ko yagize uruhare mu kurobinga inama ya FIFA izabera hano icyo reka tugishime nubwo cyane cyane byakozwe n'umukuru w'igihugu ariko nawe nk'intumwa ye hari ibyo byose hari uruhare bifitemo ariko twakwe expectinga ibirenze ibi kuri we twakwe expectinga inama erga ongera kuri wa vice president wa FIFA igihe afande kazura yarayoboye Ferwafa batorwa uyo ari vice president we cyane yaje kuvamo agiye kuba procureur wa Repubulika asimbuzwa n'uwitwa Gisanura Rawuru umupira rero mu gihe gito yamazemo azi
aho bipfira ntacyo atazi kibuberamo cyane niyo mpamvu tuba twebwe twa nk'urwego amaze kugeraho twumvaga hari byinshi cyangwa se n'ubu wenda biracyive ni ibyifuzo hari byinshi twakabaye tuspectinga ko tubona umwanda uri mu mupira kandi udindiza cyane kuko abizi kuruta kwitabira inama nk'izi ngizi tubona rwose zitari mu bifasha umupira undi bari benshi uyu twamubonye uwo ni perezida wa Ferwafa we twamuvuzeho mbere na winjiye asangamo na Nizeyimana Olivier mugabo twamuvuzeho na minister twamuvuzeho ntabwo twamuvuzeho ariko kubera ko ari we watumiye inama twamuvuzeho akaba umuhanga cyane ndavuga tutagiye muri siporo ntabwo mwemera sinza namwemera kuko nibyo nahoze kuri wa mugani navuze ko akaboko kazakwimuka bonera mu kuramukanya aho byamaze muri kuri wa mwanya muri ministeri ari ibizima ariko yarabikoze nta n'ikimenyetso gihari rero ku buryo ubona ko hari byo azashyira ku murongo ubwo mbona iminsi yose ari kugera kuri wa mwanya azahora navuga arwana n'imitego yiteze cyane cyane mu mahitamo mabi nko ku muyoborere muri za federasiyo kuzana abakozi nabo muri za federasiyo badasobanutse n'ibindi byemezo byagiye uyu munsi guhitamo nabo abatoza twaribonye nk'igihe cy'amasha mu buryo amugumyeho igihe kirekire ari byinshi umuntu ataza kurondora ariko navuze ngo akaba umuhanga byonyine hari ikintu wakomoje uvuga uburyo inama yavuze ati mwihanganye ntimwirukane umunyamabanga turi muri cogamo iyo krize itaza kuza muri iki gihe ariko we yarimo asetinga iyi nama n'uburyo bizakorwa kugira ngo umupango we wo kudakora impinduka kuri uwo mwanya ube bura nicyo kintu bura federasiyo yiza kubihita imwirukana kirya gihe byari kuba birangiye ariko yabateze umutego ntibabibona we aragenda yipangira ibye n'abo bapanga n'abazahura mu nama n'abamugira inama n'ubwo byakorwa gutyo biza kurangira we sinzi ukuntu nabisobanura ariko hari ukuntu yabatanze icyo bita anticipation si muri kumva iryo jambo we yari yabaye in advance imbere kuri bo ibyo bashaka gukora we akabitanga kuzageza kuri uyu mwanzuro niho mvuga by'ubuhanga mu bijyanye n'icyo kintu kuko ubuhanga aranabwo ufite by the way nkurikije uburyo yasenye Munyabagisha Valens kuzageza ku munsi w'amatora Valens nk'umuntu wamaze imyaka 35 ari muri diplomasi y'igihugu ahagarara u Rwanda mu Bushinwa za Canada n'ahandi yageze ku munota wa nyuma Valens agihamagara vuga ati reka mpamagare mu bunyamabanga reka mpamagare se baranshaka ibaze kugira ngo umuntu nk'uwo agiye ku rwego rw'uko situasiyo atayumva nawe ni umuhanga cyane uburyo retayadi wari muri Ferwafa yagiye nka zahene uburyo nawe habaye inama yongera ngo yize igitaraganya nawe yamukuyeho nawe yari na nini kurusha iyi ngiyi aba baruvuze babiri abo tumaze kubona babiri bari bayirimo minisita ubwo tumubaze ndetse na Martin Ngoga honorable hari abandi banini ntanatinyuka kuvuga amazina hano rwose habeshya abanyarwanda ubwo rero urumva ko uyu muntu ni munini mu bijyanye n'uko izi ngufu nk'uko Karenzi yabivuze ziri gukoreshwa atari mu nyungu za siporo ahubwo aramutse yaza kuzigira uburyo zikaba ziri positive ziri gukora neza ari kubaka amafederasiyo ari kubaka za komite olympique ari kuba byari kuba twari kuzagira siporo idasanzwe ariko ziri gukora mu yindi nzira ubonye minisitiri nyakubahwa minisitiri mu mimoza olore munyangaju nawe yari arimo hanyuma undi ni uyu nguyu mubona munyamabanga wa Ferwafa Muhire ari nawe arimo nawe yari ahari barahamusanze burari interinasiyonali perezida wa Ferwafa na visi perezida we batuye mu nama y'abantu bakomeye n'umunyamabanga asangamo umunyamabanga cyane ako kantu ni saha wari uzi ko bazanye inama nkugiye undi wari uhari ntuvuge undi wari uhari ntuvuge undi reka n'ifoto ye tuyishyiraho reji buriya rero ntumuvuge kuko nanjye nakoze operasiyo yo kuvaho kwa retayadi kandi akavaho avuga ko ananiwe nyine yiyandikiye n'ibaruwa ye
uwo mugabo rero kimwe n'undi muntu nanone wari urimo bari babiri nta batatu b'icyo gihe uwo waruhari n'abandi babiri none batari bahari n'umugoroba tujye twemera ko burya abantu ntabwo bareshya abantu ba abantu bari mushimisi namu proteje ubwabyo ibyo uvuga ni ukuri nta batwihangane ntago turi bumuvuge kubera hari umuntu wigeze kuvuga ngo ubutumwa buruta intumwa reka twubahe ubutumwa bw'igihugu abantu baba bafite kuko ku rundi ruhande ubundi mu buryo buri direct nta nubwo wenda umuntu yanatekereza ko inshingano bafite zibemerera kuba bana ubihuje uyu mwanya ukana ukana muvuga bishobora kuba ikintu kibazo ariko icy'ingenzi ni uko wenda hamya nashidikanya ko ingaruka zaba zamaze uwo munsi rwose zizarara reka tumutsinde ariko arize undi muntu wari uhari arize cyangwa se nabo bari kumwe baramuzi reka twubahe ubutumwa ariko yari ahari kandi ufite inshingano zikomeye muri iki gihugu so ni saa sita ni isaha bigezweho na sana juice yo mu gakombe ni uburyohe ntagereranywa ku buzima bwawe test it ubwiza bw'ibi dushimire gato ku bafatanyabikorwa dukomereza nyuma y'isaha twumva gasana juice twinjiza mu isaha ni ji nziza iryoshye ikoze mu mwembe hari ikoze muri pome hari ikaba igura 200 gusa hafi ya hose gusa rero mperutse kuyisanga ari 2.5 hari igikondo birantungura ndanababwira ntese kuki mwunge y'igiceri ariko bavuga bati n'ubundi barazirwanira murabibona ni ji ziryoha cyane ikintu nakunze mperutse no kuva muri siporo Bugesera cyagiye najyaga muri 20 km ndi kugaruka naje nanone n'amaguru ariko nyura ahantu kwa kundi nk'abantu bashobora kuko bari nko ku rugendo ari ababyeyi babiri bari kumwe n'akana gaturi ko bicaye baruhuka ubona ko ayifite kari kuyinywa ukabona ko tutiteye ku bushobozi bw'umuntu uyu n'uyu ariko nawe yagonda sana juice byaranshimishe cyane icyo kintu tushimire ishari kampani bafite kompiyuta ruguru y'inkuru nziza umuryango ubanza nibo ba mbere burya kuri kompiyuta no mu rwanda za make bariya ranje sinzi ukuntu bajya za dubayi nayo hose bakazana kompiyuta umuntu wese yakwigondera turi kumwe na mowapu ni amavuta meza akoze muri karoti n'igikakarubamba n'indimu akoze mu bimera ariko ni meza pe igikotori cyayo cyangwa se asukika nabonye abadamu nibakunda ayo ngayo asukika nkange ni ku gikotori rwose niho ndeba bafite n'umuti w'amenyo mwiza cyane umuti w'amenyo ni uyu aba ari kuri YouTube murayibona ndetse na aya mavuta y'igikotori meza cyane abacuruzi n'abashaka kwinjira muri uwo mwuga kugira ngo abantu benshi navuga ko ari abacuruzi ubuzima busanzwe banabyifuza bumwe mu buryo bwiza umuntu bagize ngo ni umucuruzi uhita wumva umwubaha icyo ubucuruzi bwanyu rero bugenda neza kubera ko hari igihugu cy'ubushinwa cyarabyoroheje inganda zaho zigakora ibintu bijyanye n'ubushobozi bw'abantu muri rusange namwe mukunguka nk'abacuruzi ariko covid aho izi isa nk'aho yabivanze kuko kugira ngo byahise bibingora abahizi ariko sourcing international baje kugikemura kuko na mbere yaho bari bahari ko abantu bagashaka kwigirayo ubu nta n'umuntu uzongera gupfa kujyayo ndavuga impamvu ndi kuvuga umuntu wese wamaze guhumuka niba hari kampani yakuzanira ibyo washakaga nayo yatikiye indege miliyoni cyangwa ebyiri zikaba nazo zigiye mu bicuruzwa ni inyungu sosingi rero mu bitabaze mu gutumira ibintu mu bushinwa kuri 0782 74555 bafite abakozi mu nganda mu mijyi za Gwanju za Yihu n'ahandi 8274555 ya ndabona abantu bandika ubutumwa ari benshi bavuga ngo umuntu tutavuze ntawe tuvuze nabo baze atubabarire batureke ngo umuheto woshye umwambi bitari bujyane niba bashaka ko operasiyo ikomeza nibareke tureke kumuvuga kuko hari igihe na netiwaka zahita zibura bakabihomberamo kurushaho bareke gukeka ibyo mukeka ntago ari byo rwose murimo murayirasa harimo barayirasa sibyo icyabaye ni iki icyabaye ni uko nk'uko twabivugaga perezida yinjiye abo nibo bantu yasanze muri sale nyakubahwa minisitiri wa siporo nyuma ari kumva operasiyo ngo arimo kurira
Marioni bamufana urwamukinkwe kazi Femme intègre arimo kurira cyane rwose avuga ati ni gute sport tukiboshye kandi ubundi twagombye kuba twaribohoye muri byose Perezida yarinjiye yinjira na vice pre asanga hanya kwa ministre wa sport hari PS Shemwoko Didier hari honorable Martin Ngoga ndetse n'uwo muntu twatsinze basanga hari n'umunyamabanga wa Ferwafa muhirari ijambo rya mbere ryafashwe na nyakubahwa ministre introduza inama undi ntinabaho ko umuntu ayitabira inama ari kwigwaho ntabwo bibaho kuba muhire yari ari muri iyo nama kandi ari we ugiye kwigwaho ari we inama y'abantu bakomeje ari we ngingo ariko ari ibyo ubwo na Olivier ntiyari kuza na vice we arakoze cyane amazi yari akenewe ayasikoro yashize ko ari yaryoha ayangaya nayo rwose okay inama yaratangiye nakwa minisitiri wa siporo asobanura uburyo mu nyungu zo guteza imbere umupira mu nyungu za siporo ahagarariye nka minisitiri wa siporo atumva impamvu umwana w'umunyarwanda w'umujyambere nka Muhirari ufite imbaraga n'ubushake bwo gukora guteza imbere umupira abantu ku mpamvu zabo bwite bashobora guhaguruka bakamurwanya ku buryo bamunaniza bakamutega imitego itandukanye mu kazi ka buri munsi bakamunaniza kandi nyamara aribo bakabaye bamugira inama aribo bakabaye bamufasha nk'umwana w'umunyarwanda ufite imbaraga n'ubushake bwo guteza imbere umupira sinumva ukuntu komite executive muhagarariye ubwo perezida yari araho na vice we mushobora kwifata mukananiza umwana mukamubuza amahwemo mukamunaniza akazi kugeraho mumwirukana mukavuga ko mutakorana nawe ntabwo ndi buvuge speech yose kuko ni byinshi ariko reka mpinire aho ngaho nuko byari bimeze mu nama nuko inama yatangiye vuga hanyuma baza guha ijambo umunyamabanga Muhirari yarisobanuye avuga ibintu byinshi byafashe hafi isaha irenga burya ni imwe muri kariteze wamuhaye umwanya ukamutega amatwi ngira ngo ni impano yacu nk'abanyamakuru tuzi gusobanura ibintu neza ku buryo rwose uhita wumva turi victime tubabaje cyane so Muhire yarisobanuye avuga ibintu byose kugeza uko yaje guhagarikwa agenda asobanura amakosa bana Martin Ngoga honorable nk'umunyamategeko we aho yabaye nk'umuca mu ijambo amubaza ni dosiye yari yakurikiranye ya masita aramubaza ati ariko uko ubisobanura ati masita ntuzi ko yageze muri FIFA se arareze byarangiye urumva ngira ngo ubwo niho yakuye amakuru amubaza ati ese shaho byibuze izi icyo bita kontra icyo ari cyo iyo kontra uvuga ya masita ko nayisomye ko nakurikiranye byayo at least ufite notion kuri kontra icyo ari cyo
urumva Martin ngo ni umunyamategeko ubwo deja yagiye mu mategeko atuzi icyo bisaba urabizi neza ko ibyo wakoze wagurishije igihugu ntitaye kuba baraguhaye amabwiriza kuko bivugwa ko muhira hari ubutumwa afite ka PS urashobora kuba ya agaragaza ko yakoranye na PS mu gusinyara ya masezerano cyane makuru nari mfite PS wa mini PS avuga ko bavuga ko ngo bari en contact ajya gusinyara ya masezerano ya masite ngo garanga yate okay reka twirengagize ibyuko wayasinye niyo waba ufite wenda briefing ya ministeri ariko wasuzuguye abayobozi bawe nka komite executive ya Ferwafa ntago umuyobozi wo muri ministeri afite mandate yo kukubwira ibyo ukora mbere ya komite executive yawe ugomba gukora ikintu wemeranyaho ufite n'imyanzuro yanditse ya komite executive yawe ukaba ari cyo ushyira mu bikorwa kuko wowe ushinzwe gushyira mu bikorwa ariko ariko ibyo tubyirengagize byibuze ufite notion kuri contrat y'amasita mwasinye ikivuga ese mwaba mufite notion mwaba mubizi ko mwagurishije igihugu kuko mu masezerano harimo ko stade zose z'igihugu masita igomba kuba bagomba igomba kwactivatinga igomba donc kugaragaramo mu gihe habaye imikino y'igihugu urumva atse mwaba byibuze muzi icyo byimplika mera turumva atari ko ibyo twabiganiriye rwose kuko bizwi nasabye imbabazi mu nama ya komite executive ati yewe twanumvikanye ko tuzajya kuganira na masita kandi biri mu biganiro n'ubuyobozi bwa masita kugira ngo turebe uburyo amasezerano twayasese ya Martin Gatoya amasezerano si uko bayasese amasezerano afite icyo bisaba kugira ngo asese cyane yaba amafaranga n'ibindi ati ntabwo ari uko amasezerano muhire arabisobanura arasoza uwo muntu natsinze uwo yasaga n'ufite andi makuru atandukanye n'ibyo muhire arimo asobanura ariko yabibaza cyangwa se keneye gusobanukirwa birenze ibirimo bivugirwaho kuko yasaga n'ufite amakuru yandi yo mu gikari yahitaga ahubwo ahabwa ibisobanuro n'uwo atabyatse reka mbivuge gutyo ibisobanuro bigatanga akaba ntabwo uwasabye ibisobanuro yasaba muhire Henry kubisobanura nk'uko utasubiza nkundi cyane nk'uko piyesa gatabwa urabona umwana umuvugira iyo hari amubaza ibintu utari ko bimeze bityo nk'uko inama irakomeza igihe kiragera abashyitsi nyamukuru bari bahamagawe aribo perezida Nizeyimana na Mugabo Olivier ndetse na Bwana Matiku Marcel vice perezida basabwa kugira icyo babivugaho ntabwo bakoresheje igihe kinini uwakoresheje iminota myinshi yakoresheje itatu ariwe perezida wa Ferwafa Olivier Mugabo aravuze ati banyakubahwa ndabashimiye igitekerezo kigeze mwagize cyo kugira ngo tubiganireho nubwo njye ku bwanjye numva nta gikomeye cyari gihari cyateranya inama nk'iyi ati nagiriwe icyizere cyo kuyobora Ferwafa ntorwa n'abanyamuryango bampa manda kimwe na komite egizegitifu nyoboye yo guteza imbere umupira w'amaguru kandi rwose ni nayo ntego ibyo tubifitiye ububasha na komite egizegitifu yo guhitamo umuntu dukorana tubona duhuje turi mu murongo umwe wadufasha kugera ku ntego zacu so ntabwo twirukanye umunyamabanga kuko nitwe twamuhaye akazi
ntago tumwirukanye ko tumwanga nta nandi tuziranye ariko ku bwacu tubona umurongo turimo atari warimo tubona tutari kumwe dok tubona atadufasha gushyira mu bikorwa vuba gahunda zacu twemereye abanyamuryango ba Ferwafa zo guteza imbere umupira w'amaguru so kubwiye mpamvu turumva kumamvu ana bena sena yarazivuze zose arazirondora ibyo bagiye bagonganiramo aravuga ati rero komite executive magarariye yasanze bitakunda ko nyuma yigeragezwa yahawe rya mezi atatu rikarangira akongerwa andi mezi atatu twasanze bidashoboka ko twagera ku ntego zacu dukorana nawe so icyo tubakeneye mu bufasha nuko mwadufasha mu gushaka undi muntu waza kumusimbura kugira ngo dukomezanye kuko we twananiranwe mu mashyi no mu mudiho bisa naho bidashoboka ko twakomeza gukorana nk'umunyamabanga wa Ferwafa so stand yacu niyo ntago yigeze ihinduka ntago twamuhagaritse twaramwirukanye twaramusezereye ku nshingano ze impamvu bitiswe kumwirukana gahagari kubanya kwa minisitiri arazizi sibyo so ntabwo twebwe na komite executive twigeze tumuhagarika twaramwirukanye kandi icyo cyemezo ntago cyahindutse kugeza uyu munsi so stand yacu niyo twahagaritse umunyamabanga wa Ferwafa ntago tuzongera twahisemo kumwirukana twahisemo ko tutakomeza gukorana yes icyabaye nuko minisitiri yahise yongera aravuga ati no ibyo byo ubyibagirwe ibyo ubyibagirwe decision yo kuvuga ngo ntabwo muzongera gukorana siyo yatwicaje hano icyatwicaje hano ni ukureba uburyo mwakomeza gukorana neza nk'abanyarwanda sibyo ahubwo biraca muzenzira kugira ngo agaruke mukorane kubera ko hari impungenge yuko Olivier yagombaga guhita yegura nizo mpungenge urebye umuriro wari uhari wari kugira ngo ni kiki kintu cyakorwa Olivier perezida wa Ferwafa ntiyegure muhire bagasubira mu kazi urebye nibyo pfundo ariko Serge ushobora kwibaza ngo nibyo uri gutekereza ngo biragenda gute kugira ngo umuyobozi w'ishyamba ry'umupira w'amaguru ntiyegure ese jagaruke ariko kuki utibaza ngo akazi kazakorwa gato kuko aba bantu bahuje iyo ni sije ikomeye erega hari ibintu rimwe na rimwe tunavuga wenda mu by'ukuri umuntu aba uzi kuvira imbere cyane vuba emoraje kumva biranababaje ku rwego utabyumva ukuntu abantu bafite bari ku ruhembe imbere cyane yo gushaka ibisubizo bya siporo sibyo yo gushaka uburyo yatera imbere je numva iyo nama yari kwicara ahubwo unatekereza umuntu urenze tuve kuri ibi abantu banakinisha amazina ari ahangaha aciriritse umuntu urenze ushobora gufasha Olivier guhita siporo itera imbere bakanamuha n'iyo sapoti ariko ntabwo numva ukuntu bashobora kwicara ku ngingo nk'iyo ngiyo vrema ku ngingo nk'iyo y'umuntu ushobora no niba koko wumva umufitiye impuhwe cyangwa se umushaka ushobora no kugenera izindi nshingano kuko babifitiye ubushobozi ukaba wamushakira ahandi wamushyira agakora kandi neza akorana n'abantu bumvikana ariko ukibaza ukuntu ushobora gutsindagira umuntu abantu kuri urwo rwego kandi ubabaza umusaruro w'igihugu ubabaza iterambere ry'umupira hanyuma ugashaka kubafurusa gukorana n'umuntu badasuhuzanya umuntu batavugana umuntu umwe azasohoka mu birundi ari uko adahari ukibaza ni muwuhe mwuka abantu bifuza iterambere rya siporo ariko uwo mwuka sinzi impamvu uri kuwutekerezaho ubundi iyi nama ubwayo ni ikimenyetso simusiga yuko siporo yo mu rwanda nta fair play irimo nta bworoherane nta bwumvikane kuko ntibyakabaye bigera aho izo nzego cyangwa se abo bantu twavuze banini bakomeye bakaze bagombye kuba bicara ku kibazo nk'iki cya esg bikagera ku rwego rw'uko inama nk'iyi ibuza perezida wa Ferwafa kwitabira inama ya bagenzi be ariho ibisubizo by'umupira ahubwo byakavuye
bakaba ahubwo bibereye mu nama nk'iyi ngiyi. Urumva ni uvuga ngo rero witekereza muri iyo context ugiye kuvanga ibyiza by'umugira ngo hano ni ni cyambere no kurinda amazamu y'abantu bamwe kavuga ikizamu rya muhire rirarindwa riti irya kanaka riraza kurindwa gute nicyo kihari niyo mpamvu rero uyireba nta hari inyungu rusange z'umupira ntabwo ntekereza ko inama mu byukuri yari inyungu z'umupira ni inyungu z'umuntu akugitse iki kuko niko kurya ijambo ryaje guhabwa vice president nyuma yuko president avuze atyo minisitiri akavuga ko bidashoboka igikenewe ari ukureba igisubizo cyo kugira ngo bakomeze bakorane ijambo ryaje guhabwa vice president wa Ferwafa ariwe bwana Matiku Marcel Matiku Marcel ntiyavuze ibintu byinshi nawe yasubiyemo ibyo perezida we yavuze aravuga ati rwose nta byinshi mvuga ndi kumwe na perezida wanjye kimwe na komite executive yose nyuma yo gusuzuma nyuma y'igihe tumaze dukorana mu magambo make rwose atuje ati rwose ntimwigore ntabwo twakomeza gukorana n'umunyamabanga muhirari mwadufasha gutekereza ukundi kuntu twabikora ariko ntago tuje hano kuvuguruza umwanzuro wa komite executive ntitunabifitiye ububasha umwanzuro wa komite executive uratorerwa muri komite executive mu bantu 13 ati ntago rero turi babiri hano twaza ngo tuvuguruze uwo mwanzuro wende yo executive yose ibihari tukabitorera tuvuga ati abashyigikiye ko tumugarura bagatora n'abakikiye ko atagaruka tukareba benshi ariko twebwe babiri hano rwose ntacyo twabikoraho umwanzuro warafashwe kandi turumva ukwiye mu nyungu z'umupira banyakubaha twafatanya kureba uburyo twashaka umusimbura hanyuma tukagerageza gukomeza gushyira mu bikorwa ibyo twemereye abanyamuryango so stand yanjye nka Matiku Marcel vice president wa Ferwafa nuko tutazakomezanya n'umunyamabanga urumva ibintu byafashe indi ntera ku rundi ruhande wavuga ngo hari abatekereje ngo baradusuzuguye cyangwa se ntago bashaka kumva kuko mu by'ukuri tubaye sincere wabonaga ari icyifuzo cy'umuntu ariko ukeneye ko cyitirirwa abantu benshi kugira ngo ejo nihanaba backfire kizitwe ko cyafashwe n'abantu benshi ko ari icyemezo cyafashwe n'abantu batari umwe sibyo kiva kwitirirwa minisiteri cyemezo cyafashwe n'ubundi n'abafashe icyemezo cyo kubazana sinzira mubyumva kuko n'ubundi mu nteko yabazanye abo bari bafite ijambo so byongere byitirirwe abantu benshi wenda na Olivier abone ko bikomeye bikomeye kuko birimo abantu benshi kandi bakomeye mu byubahiro byabo ahindure ibitekerezo donc abone ko nta mahitamo afite yes ni inyungu ze agomba kwemera gukorana n'umunyamabanga nuko basoza batyo hanyuma Olivier na vice babwirwa ko abo bayobozi bagiye gutekereza ku gisubizo gikwiye urumva bazakibamenyesha ku wa mbere washize ejo hashize Olivier na Matiku bataha batyo hanyuma bategereza nyine umwanzuro uzava muri abo bayobozi umwanzuro waje ejo ku munsi w'ejo Olivier abwirwa ko agomba gukomeza gukorana na muhire nta yandi mahitamo ahari kandi bagakorana neza mu nyungu zo guteza imbere
umupira umwanzuro akiwumenyeshwa ariko amakuru ahari avuga ko Olivier gisohoka muri iyo nama abari hafi yabamenyesheje ko agiye kwegura muri Ferwafa ko abona ko n'ubundi niyo yareka umunyamabanga muhire ntibakorane icyambere azazanirwa undi wenda nawe atishimiye cyangwa se nanaza nuwo ashaka ananizwe mu zindi nzira ukoresheje yananijwe urumva avuga ati ngiye nafashe umwanzuro wo kwegura ariko yirinda kubibwira komite executive ye ategereza wa mwanzuro wo kuwa mbere icyo uzaza uvuga kuwa mbere wejo hashize umwanzuro rero waje kuza uhagera uvuga ngo muhirari aragaruka mu nshingano guhera ejo Olivier kimwe na komite executive ye Sirto Olivier president ari ndi muri leta na colonel ushinzwe yitwa ndabe komiseri wa sante docteur muri federation yagiye amazina ye wayibuka yanyibutsa ni komiseri ushinzwe ubuzima muri maître Delphine ushinzwe amategeko Meya Richard Gasana komiseri wa competition wa mu police ushinzwe sécurité twande komiseri wa umutekano madame Chantal komiseri wa finance abo bose développement et dimon abo bose bari tayari kujyana na perezida wabo ku munsi wejo nyuma yo kubona uwo mwanzuro ariko bavaho ngaho no guciye mu ijambo kuri uwo wa kane bavuye basabwe mu ntero y'icyongereza yakoresha ngo nibwo wakaze timu mugende mukore nk'itimu bahita banababwira ko bazabimenyesha bagenzi babo bakorana bakabyumva kimwe nabo mu nama ya exco mabaye ejo kuwa mbere buri hari habaye nabo nakubwiye ko vice perezida yari yavuze ko niyo byaba babyumva nk'uko abo bayobozi babyumva amategeko atabibemerera perezida na vice perezida guhindura umwanzuro wa komite executive umwanzuro wa komite executive uhindurwa na excom yose ugatorerwa kuri majority ngo we yaravuze ngo niyo twe nge na Olivier twaba tubyumva nk'uko umwe mu byumva ariko twempoze ibyo ntabwo dufite uburenganzira bwo niyo mpamvu ntabwo twahindura niyo mpamvu babasabye ko bagomba kubyumvisha komite executive mu nama yarayibaye yakozwe kuri WhatsApp turayigaruka inama icyabaye urimo reja urimo urabyitiranya uzi impamvu ndimo ndakubwira ko umwanzuro waje ejo ni ukuvuga ngo ntabwo byari bihuriye n'iyo nama kuko nari twarabivuze yuko bategereje umwanzuro bategereje umwanzuro uturuka kuri ruriya ruhande ejo rero umwanzuro waje uvuga ko umuhira aragomba kugaruka mu kazi nyine kandi ko bagomba gukomezanya nka timu bagakora nka timu kandi n'abandi bagomba kubyumva bagomba donc gusobanurira bagenzi babo amfite bisa muri make bisa nk'ari ntabwo ari ubusabe babahaye nko kubabwira ati ibintu bigomba gukorwa gutya mu byumweru nko kubamenyesha kandi bakabamenyesha bya gitsure kugira ngo umuntu ataza kubikandagiramo uko ashatse wese nuko icyabaye perezida akimenyeshwa ibyo ni IP Umutoni Claudette cyangwa niba wamuguriye tuna Colonel Dr. Herbert Gatsinzi Albert Iber niriye tuna Colonel Ngirango nuko icyabaye nuko ya Olivier amaze kubimenya n'ubundi yahise konfirma wa mwanzuro we wo kwegura arawemeza
abigira nabo hafi yuko yegura ahita amenyesha abanyamuryango ba committee executive abamambure ba committee executive ko abakeneye mu nama yihutirwa bidashoboka ko bahura kuko harabaho bari kure mu mirimo yabo ati inama irakorwa online cyane ko urumva harimo n'ikintu kivuga ngo nimba bafasha umwanzuro ko garuka ejo mu kazi twebwe riga dukora inama dufata umwanzuro nimba koko twe tuzaba tugihari cyangwa bizaba twamaze gusimbuka inama irategurwa ba komiseri bose baramenyesha ko inama iriwe nimugoroba kugira ngo babivuganeho ariko amakuru yizewe avuga ko Olivier yarafite gahunda ko bamenyesha ko ubwegure bwe ikitaraganye Agora ati mbere yuko umunyamabanga agaruka ejo mu kazi ngenda ndashaka gusezera komite executive nkahita nasohora ibaruwa ibaruwa yari yateguwe yanditswe ibaruwa yari yamaze kwandikwa ya Olivier yo gusezera inama irategurwa igomba kuba online nijoro ku munsi wejo ariho ari busezererwe ari busezerere president Mugiye inama yari giye gutangira Olivier amenyesheje komite executive ko haburi minota 19 inama itangira haburi minota 19 joining ababwira ngo muranyihanganira nagize impamvu ngize impamvu zitunguranye ndaza kuba joining mwaba mutangiye inama baganira ku nteko rusange ikaba nkomije inama inama igiye gutangira ati moyo munyihanganiye Jana ukicho abaganira ubwo tumuganira ku tumuganira ku bijyanye n'inteko rusange ndaza kuba joining Nabwiye se kabira babaje Niko oya birababaje imeze bitu byari bigenze bi Niko utumije inama yo kuvuga kuri imipira myiza ya score Habura amasegonda makinga inama itangira ati muye muvuga kwize kuteri Naza kuba joining atone kuvuga ku mupira kandi inama ari y'umupira. Ati mwe muganira ndaje. Ndaba joining. Uwo ni president bagomba kuyobora inama. Wari watumije inama. Emeye gukusanyiza transfer mu kanyarazi tugezeho minota nka 10 n'ingahe. Ni kuvuga icyahise gikurikiraho. Icyahise gikurikiraho nuko president amakuru yize bavuga ko yahise agerwaho n'abantu tutaramenya kugeza ubu mbere yuko inama itangira mbere yo kumenya ko harimo gahunda yo kwegura urumva baramubwira bati tubabarire kuko niwegura ibibazo biraba bikomeye haraba ibintu bikomeye ishobora kujyamo abandi bayobozi urabona u Rwanda ruzakira inama ya FIFA mwaka utaha ntabwo dukeneye kumva ko komite executive ya Ferwafa yeguye ntabwo twabona ibisobanuro ntitwabona kavuga ko bituzuko twabivuga ariko akaba n'ikindi kintu kicyasha tumaze kwambara cyane ibijyanye n'inzego za sport iyo banagiye mu nteko rusange muri za CAF na hengo basezera ugiye wese wabwiye ati mu Rwanda muri football yanyu ushaka kutagaruka ugenda bagusezeye bagusezera niyo mpamvu ijoro ryo kuba nayo yaba imwe mu mpamvu ishobora kuba imwe mu mpamvu yatumye izo nzego zashyizemo ingufu cyane kugira ngo hatagira uwegura cyangwa uwirukana cyangwa uweguzwa utashye inama y'uyu munsi utahe gutaha ni ukuvuga ngo Olivier yasabwe kutegura yewe bikozwe mu mbaraga nyinshi cyane mu buryo bwihutirwa bituma inama yari yatumije komite executive yari nzi isoza Olivier atarayigera amakuru yizewe kugeza ubu nuko Olivier icyemezo cyo kwegura yagihagaritse ariko nta muntu aravugisha ntari kuri telefone ntari kuri WhatsApp araryamye aritekerezaho kumenya uburyo ari butangire kugaruka mu biro kongera gukorana n'umunyamabanga we yanza kunze kuko niyo solisiyo ihari ntari bwegure kandi umunyamabanga aragaruka mu kazi ngicyo icy'inama
yabashinzwe kutureberera kudufasha guteza imbere umupira kureba ejo heza ho umupira nicyo cyemezo kiza babonye gikwiye ko kigomba gukorwa abashinzwe guteza imbere umupira bagakorana muri ubwo buryo muri uwo mwuka hari cyo nibagiwe ntacyo ubiranagoye kuko igihe dufite ntago kiza kutwemerera kuba twebwe tuyivuze nka narration nuko uko byagenze ntago dushyira imisiyo na nize zacu tuzagira igihe cyo kuzikora ejo cyangwa ejo bundi.